tujye tubwiza nyukuri hari nk'igihe ureba n'ukuri kwima mu minsi yashize na defandagariye mu buryo bwose ariko n'igiye kuyidefanda n'ukuri binanirana oyase n'ukuri kose kuko nk'ubu ngubu turaho umwanzi wese yifuza aho ubu ngubu dusigaye dushakira ibyishimo ku bakeba ngo batsinzwe cyangwa se byagenze ukundi n'ukuri kw'Imana reyo iri mu makipe ababaje ku isi no mu ijuru akugitishimye ntabwo ushobora kumbwira ukuntu tumaze imyaka ine ikitwa igikombe tutagikozaho imitwe y'intoki icyakoze cyenda mu by'abagore ho tuba tuhari ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo no ku mwaka wa gatanu ngo byibuze hari n'akamenyetso kakwereka ko hari aka kanyereka nkubwira nuko rwo shampiyoni gitangira shampiyoni wabushije amanota ni mwana uba wagiye amanota ni muri shampiyoni uba wagiye burundu ubu swape niyo tuzatsinda aperi yakubise azamu ukabona imirabyo gusa yabananiye uretse na aperi niba tutashobora gutsinda Amagaji Kigali akavye ni ikibazo tudashobora gutsinda Marine Kigali ugusubira kumbwira ko EPR tuzakora polisi yakinaga umupira umeze nk'imirabyo hariya wawe ucika ntabwo dushobora kubatsinda ikigo cyenda dushobora kuzakina yenda nka za match za gicuti tukareba ko twajya tubarizo dutsindiramo ubu rero tugeze ku rwego tutakibasha no kuvuga ngo umukeba ubu ngubu turimo turasaba Imana ko na match byuze ya Deribiana avaho kuko tuzakorwa n'isoni ubushize EPR yaradutanditse ibitego bitatu ku busa bingaha bibiri ku busa dutaha twishimye ibaza aho turirimbira abakeba tuba felicitation ibintu bitigeze bibaho mu mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda ntabwo byoroshye noneho ukanareba ukabona nta n'ahantu hari na kanunu kaho umukinnyi uzaduha ibyishimo azaba kare nari ndi kumva Fine FM bari kuvuga ngo uwitwa Haji Kanyabugabo ni umugabo umwe mu bakunzi ba Rayo cyane yabwiye perezida aramubwira ngo dore ngaho ibihumbi 30 by'idolari gura Anielija uyu nguri muratsinda ibitego muri polisi wabimaze Anielija yashakaga kuza muri Rayo ku mafaranga make cyane ateye ubwoba na polisi itamuhaga ubundi baba bamutwaye gute nyine nicyo ndi kukubwira babuze barabyanze ngo hari abantu bo hanze bari kwinjirira Rayo ngo ntabwo bashaka ko Rayo ngo bayigurira abakinnyi kandi Rayo niko yamyibaho Rayo nanjye ubwanjye nabo ushobora kuba mfite amafaranga nkareba nayiha prime kuko ni ikipe y'abafana ariko uretse no kuvuga ngo turaza hano tukitotoma tukavuga ngo bafana ni mukanda utunyenyeri ni mugire mute ntituzajya tuvuga n'agahinda kacu bajye bakumva niba aka kanya nta mukino ushobora kuvuga ngo nguha ibihumbi 50 ugura umukinnyi nta mwataka tugira ubungubu ubushize perezida yarivugiye ngo yabwiye ngo umutoza w'umwaka ushize ngo zane umukinnyi w'ubuntu nta mafaranga dufite haje abakinnyi hari uwavunikiye ejo mu myitozo atarana utera babona umuntu arimo aravunika ubu aka kanya nta mwataka dufite twazanye Haruna Niyonzima yanze gukora imyitozo bamwimye amafaranga twazanye abakinnyi bari aho ngaho aka kanya nibatemerera no gukina abanyamahanga umunani ndakubwiza ukuri ko Rayon noneho turabo gusengerwa dushobora no kumanuka mubyita imikino ni ukuri kose ibintu bimaze gufata intera rero ibi bintu birakabije Rayon turababaje nta muntu dufite utwumva icyo cyenda Rayon bari kwiruhutsa ngo yenda ngo abayobozi ba RGB babigeze mu ruhare baragiye ndetse na minisiteri ibaza ahantu dusigaraye ubu ngubu Mercato igura n'igurisha isoko ry'igura n'igurisha ubu ngubu rirabura iminsi ine harya turi ku itariki zingahe tariki 24 izarangira ku itariki 31 saa sita z'ijoro iminsi itanu uzi ubu iminsi itanu turabona igitangaza azabataka batagiranye icyumweru kimwe gusa nta mwataka nta ngo abitwa ngo bahagi ubu nibo tugenderaho ngo abitwa ba petimisi koko ni ukuri kw'Imana iraho umwanzi yishimira turi mu bihe bibi biratwugarije twagize amahirwe ikirarane cya EPR baracyimura umukino wa EPR twari dufitanye nayo baracyimura yenda turaba twaruhutse ariko ndakubwiza ukuri ko EPR iyo duhura kuri ya tariki simbivuze nk'umufana wariyo ntabwo EPR yari kudutsinda munsi y'ibitego bitanu kariko kabaye cyane ko ntabwo bishoboka ukareba Rayon ukayibura ukavuga ati se ko nkanjye nk'umufana mba natanze n'akanza akanyenyeri kwitike nyigurira ko ngirane ko nkora uruhare rwanjye mu by'ukuri tuzira iki nitwe tudakwiriye ibyishimo wasanga mugiye gusimbura mani yacu ariko we nta mani mani turi inyo ariko se nabo bateye agahinda ariko mani turi mani ariko njye ntabwo ushobora kumbwira ukuntu Amagaji Kigali atunanira ntabwo ushobora kumbwira ukuntu Marine murumuna wa EPR itunanira
tukicara aho ngo shampiyona ngo haracyari kare iminsi ibiri yagiye tuzajya APR ni dutandika tuzakira umunsi wa kane dufite 2-9 ega namanota angahe yose baye kandi niyo yini nituzi niyo tuzayitsinda uri kumwe ko ireta basha magazo yabasha musanze hari ya hejo musanze sini muzi giye bakoze uri kumwe ko twabasha usize ni muzi giye bakoreye iki iyo musanze Musanze izadutandika ariyo Sikuri kumbwira na Kiyovu itagira abakinyuzi ko yakinnye ejo ndigatsinda Akuriye nitwe twaremewe agahinda n'imibabaro Mu by'ukuri Nuko ibyo nyine bivugwa cyane ahubwo Hari ibintu ureba rwose ukibaza n'ahantu Iki none hari abanyamakuru rero bameze nkaho bameze gute bangareyo Oye ndise nako nukuyanga iyo umunyamakuru agera akavuga ngo re irakomeye ngo kunganya n'amagaju na mare ntacyo bitwaye uwo munyamakuru koko abayifuriza re ikiza ngo re ngiriya ngo nimugire impungenge ngo numutsi wa kabiri bizabitandika ngo PR ngo PR ngo bishingira ko akikomeye ubundi bishingira yego nyine bakubwiye n'ubushinyaguzi amanota 2 kuri 6 mu nyine yumva mu mpombe cyane bibaho aka kanya turamanuka da ubundi byaba turabo ubu aho bigeze ku mugani wa mu perezida wo mu baturanyi Iyo yavuze tubaho bigeze igihugu cyacu ni mu gisengere. Pe aho bigeze reyo ni mu gisengere rwose. Rwose tujye tubona igitangaza cy'Imana. Tubona umukinyagize gutya usitaye hugiyemo. Mbonye agiye kugaruka abasengere mu mwuka. Naho ubundi nibitaba ibyo ngibyo rwose. Mbonye agiye kugaruka avanye amavuta y'Uganda abasengere no kuri. Ndikumva ndi no gucika n'intege no gusubira kuri stade kuri match za Rio kabisa. Aya hari ibintu rwose noneho byibuze uragatsindwa uvuga ati nakinnye bigera gutya bira nk'ejo polisi ariko mu kibuga ngo nakinnye polisi yarakinnye umupira iranataka ibona n'igitego cya mbere n'abafana babonaga ko ibintu bigishoka ikipe bacu ari byishibuga nubwo ariko baratatse nabo bibagirwa gufunga ariko byibuze uravuga ngo polisi icyo berekanye sibyo mu minota 15-20 ya mbere berekanye football n'iyo kuva ku munota wa mbere kugera ku wa nyuma ntumenye ibintu bari gukina Numenyura se uyu mukinnyi ari gushaka iki mu byukuri akinnyi hari yashaka iki ngo mwazanye mutoza mwagenze tuzatureba agahinda muhumure ubu mbabaje nawe kuba umba unyinjirije mu kiganiro mbaza kubyare yo rwose ubikubazaho no gukeneye izo mpamvu ubu nteye agahinda nawe ufana pe Jennifer fani ikipe iwacu ifariya amagara zahite nsira aho ngaho Ei wanyiro. Yo ni duhuriza dukubita 8 ndakurahi. Aya muhumure mbuye ngiye kugaruka abasengere. Aya, aya ibibazo byo muri reyo birarambiranye, birarambiranye kabisa. Muhumure cyane. Birarambiranye ni kera abagire yabagifite nk'abakire nk'abatanu. Uri kubyumva? Asundu ngubwo ngende kugira nigeze kuganira n'umuntu n'umujama witwa. Naganiriye n'umujama witwa Rutanga. Rutanga uri gukoreye ijya mu matsinda yari muri reyo. Eric Rutanga. Eh uri ukana kufura yateye ni Costa de Sol tukubita tujya mu matsinda ndetse no muri kimwe cya kabiri. Rutanga yarambiye twaraganiriye cyari kiganiro kiri private yari kuyenda nubwo mbivuze. Yarambiye ati reyo yabaga ifite abagabo bazi gutegura mu kibuga n'inyuma y'ikibuga. Aka kanya kare numvise ko go APR ngo ariko nibivugwa nibyo numvise kuri radio ngo yari yazanye umupfumu wa Simba pasakane nimo si babenye amazi muri stade uri kubyumva ubwo azaba injira nyamaze amabido nk'icumi ngimera mu cyumba rw'ubambariro uri kubyumva inyuma y'ikibuga hari inkuru yanditswe ku gihe ndumva ari nk'iyo muri 2018 banditse inkuru ya operation yuko yukuna APR yibyereye umupfumu reka ari uko ukabona kompetisiyo iri inyuma y'ikibuga biri kuvuga inyuma y'ikibuga ibyo ngibyo ni ibyo bitanabaye ari ibyo kugira ngo nahage jiveriseri bavuge turiya muntu yateguye ariko se barubwira Herve ntibafatirwaga muri Congo bafatirwaga iyo bagiye kugira bate cyabaga ari deri ubaga ari umuteguro aka kanya nta muntu uri kumva abaza ati se ngo arubitire ninde uzaduha umupira uribuka ko Sadate aza ku buyobozi bwari yavuze ngo abayobozi bayoraga ngo bajyaga no kugura abasifuzi batangaga ruswa biriya nta hantu bitaba nta hantu bitaba muri futuboro nyine iyo umuntu yakurushije gutegwa uze PR ko yagiye muri Tanzania akaza kugera muri bisi yazamu bakitwara bisi yabo bakodesheje none se biba byose bibaho muri football none se azamuye ntiyanze kunyura mu nzira ariko kakanya muri reyo ubaka kanya ntiwamenya ngo vice president wa reyo ninde ubona president na secretary general gusa nta bandi bantu ushobora kubona
uri kubyumva ni wamenya ngo umuntu uzategura umupira uzamenya ngo umukinnyi kera umukinnyi yaratsindaga abitwa ba Prosper akavuga ati dore ngi inoti ya 500 miliyoni ari kintu ngundira bare y'umukinnyi bamwishimiye baramwishimiye baramuha reba byavuye byavuye kuvuga kuri ba Prosper na ba Muvunyi bijya kubafana bafana bakaba bamuhera igifurumba cy'amafaranga agataha umupira wuzuye ariko aka kanya jonde bagiye gukoma mu mashya bafana bari babakubise iki muratuza imbere mu hejuru y'icyabafana bari banga no gutanga interview kubera gahinda k'ibyo bagombaga kuvuga reka tubirekere bafuzi inyo bazabikurikiza oya subwo ya bafuzi inyo ngende kuvuga nk'umufana sino kuvuga nk'umunyamakuru bazari mu mufana wa Rayon bazari umufana mfite ni karita ndu umufana mfite ntanga na prime niba ashaka azanya ke message nzazibereka ndu umufana ntanda kanyenyeri n'itike singena no ku ikarita y'umunyamakuru nje ndishyura itike yanjye nka ne inkunga Rayon niyo ngiye kugura itike ndabaza nkaza nti nika kanyenyeri rikariyo nkabari kongura hwitike cyane aka kanya rero ndi kuvuga nk'umufana sino kuvuga ba Faustin nyo bazabisesengura bari ikizo niki bazabireba iki kibazo tudinje n'icyo mbanyeneye subwo ngo ndimo ndatanga ngo prime ngo ngo bizangarukire cyangwa se ndi kugura itike ngo bazayansubize uvye bwo kuri mbanyeneye ibyishimo cyose ukina kuri ibyishimo yese mbanyeneye ibyishimo mbanyeneye kunezerwa iyo nta umunezero rero uwo munezero ntari kubona n'ese ibintu turimo ni ibiki ari bitagenda neza oya aya abafana ba Rayon na district bonyine mwibuka ko nabimeze cyane dukomeza kwihangana bara tubwiye ngo tujye dutsindwa turi serie ariko nyine nakunda.